Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu Kristo, icyubahiro cyose n'icy'Imana Data. Yahinduye byose ngo bibe bishya nawe yakugirize mushya ngo tube abaraganwa nawe. Icyo ni ikintu gikomeye dukwiye kumenya. Yakoze umurimo uduhindura bashya. Mujitaba chabaro mche cha munani niho bari kuduhishurira ibintu by'umuntu mushya, a new man. Kushakumva neza iby'ubuzima bw'abizera aho buhera n'umurage n'inyungu zose zirimo ubibona muri iki cya munani. Mani shimwe cya ndagusengeye ngo umonye ko wabaye mushya kandi ufite ibishya. Wabaho ubuzima bushya n'ubihitamo kubera ko wabihawe. Reka ngufashe gusobanukirwa kurushaho mu izina rya Yesu uyu munsi wa none na none mu Baromi igice cya munani turi ku murongo dusoma umurongo wa 29. Atwasomye uburyo byose bifatanyiriza hamwe, twigaga uburyo byose bifatanyiriza hamwe kuzanira ibyiza abantu bakunda Imana aribo bahamagaye nk'uko yabigambiriye. Ndashaka mvuge ugakeya kubera ko tugeze kubisobanura aho hano wongiye kubivugaho mu bundi buryo kugira ngo tuze ku musozo w'icyo dushaka w'iki gice kugeza nibura ku mirongo ibiri ikurikira. Ngo kuko abo yamenye kera yabatoranije kera gushangwa n'isho y'umwana wayo kugira ngo abimfura muri bene se benshi, abo yatoranije kera arabahamagaye kandi abo yahamagaye arabatsindishije n'abo yatsindishije yabahaye ubwiza. Iyo ni mirongo ibiri. Ariye mirongo ibiri irakize cyane kubyo Paul ari kuvuga buri jambo ryose ubwaryo riraremereye. Tugize kubisobanuraho imirongo itanu ya zahabu y'agakiza nk'uko Paul abihishura. Akabikurikiranya nk'uko bikurikirana neza ushaka kubyumva mbega uruhererekane uko byatangiye n'uko bizasoza. Imana ishimwe. Ubibona byose muri iyo mirongo ibiri mu ncamake. Atubwiye iki? Atubwiye ngo kuko abo yamenye kera hari ikintu cyitwa kumenywa, for one known, for one new. Yakumenye mbere kera, ibyo bishatse kuvuga isi itararema. Icyo nicyo cya mbere cyabayeho, he knew you. Ariko kumenya ni ukumenya ko igitangaza, ntabwo ari ukumenya kuvuga ngo ndakureba ngo akureba nyine kuzabaho. Ya ni ukumenya bya bindi bisa nk'aho twamye ngo tubana. So twamye tubana nawe muri we. Mani shime kandi tuzi aratubwira ngo kuko abo yamenye kera. So icya mbere ni ukumenywa kera. Kera ni ukuvuga mbere y'uko isi iremwa. Yabatoranije kera. Icya kabiri ni ugutoranywa, gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo. Urumva yadutoranije gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abimfura muri bene se benshi. You know, ibyo si bibiri. Donc yatumenye kera. Icya kabiri, yaradutoranije kera, ariko yadutoranyirije iki gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abimfura muri bene se benshi. Icya gatatu, abo yatoranije kera yarabahamagaye, then araduhamagara. Uribuka ko twasomye ku murongo wa munani yuko kandi tuzi yuko abakunda Imana bose byose bifatanyiza hamwe kubazana ibyiza aribo bahamagaye nk'uko yabigambiriye. So bahamagawe, so yarabahamagaye. Kandi abo yatoranije kera nyine yarabahamagaye, icyo ni icya gatatu. Kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije, icyo ni icya kane, gutsindishirizwa. Hanyuma n'abo yatsindishije yabahaye ubwiza, icyo ni icya gatanu, bigasoza. Niba uri kureba bitangira tumenywa bigasozwa mu bwiza. Muzamwumva tugaruka kuri iyo ngingo kenshi yuko iherezo ry'itorero, iherezo ryacyo, iherezo ryawe ni mu bwiza. Ntabwo ari ibihangano, ntabwo tuba duhimba no kugerageza kubigira icyo bitari byo ngo tubiryoshye. Biraryoshye ubwabyo, wowe waba ubifitemo, waba ubishaka cyangwa utabishaka, si wowe wabishyizeho, ni ko Imana yabigambiriye. So, niba ushaka twanasobanuye n'icyo ngo uburyo umwuka wera dufasha gusenga ukurikije uko Imana ishaka, uwo ari umurongo wa 27.
Imana ishaka iki ni ibinyine yarabahamagaye yabamenye kera abo yamenye kera iranje kubamenya kera irabatoranya izutoranyiriza impamvu gushushanga uruva rije umuntu agwa ngo yanoranje kugira ngo nyikorere nabwo ari ibyo necessarily yagutoranje kera gushushangwa n'ijo y'umwana wayo none impamvu yagutoranje all right ndabigarukaho abo yatoranje kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye urumva ikindi araguhamagara kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije yaragutsindishirije niba uri kubireba byose nahashize past ibintu byabaye kera yarabatsindishirize ngo bigasoza bimeze gute se iyo utsindishijwe bigenda gute gikurikiraho nubwiza ngo yabahaye ntago biha ntago babisengera ntibabikorera yabahaye ubwiza now iyo yitwa imirongo itanu y'izahabu nyibyagakiza nkuko Paulo abihishura ibyo warubize ibi bintu bitanu birakomeye cyane in fact bikwereka aho ibintu bihera bikakwereka naho bisoreza niba uri kumvira ijambo yabaye ubwiza mwibuka ubwiza bugomba kuba imbere muri twe bukanambara n'imibiri ubwo bwiza bw'Imana bwambawe n'imibiri ugupfa nago kwaba kugiha iba muri kumva n'ubundi byose ni bimwe uba ngo biraconnecta ni bimwe birahura aho biva naho bijya ni hamwe Imana ishimwe cyane yaraduhamagaye ari hataraduhamagara yaratumenye nawe reka nsubire cyane nihute cyane kugira ngo ngerageze kubicamo vuba vuba ngo fashe kubyumva ko hari ahandi twigeze kubyigisha nureya mu ngisho za mbere kuri uzabibona gusa nacyo bitwaye kongera kubisubiramo mu bundi buryo ngo tugufashe gusobanukirwa ku ikingenzi si ukuvuga ngo ibitwara bisoje ahubwo ikingenzi nuko ibyunga ibyo nyine byumvikana intego y'umwigisha n'umwarimu nuko ibyo yigisha umunyeshuri abyumva ibyo kuvuga ngo yasoje isomo ushobora kurisoza nta kintu na kimwe cyumvikanye so icy'ingenzi iki intego y'isomo ni irihe ni ukugira ngo isomo ryumvikane iyo ritumvikanye intego ntiyagezweho rikumva icyo kintu so nako bisa rero kongera kubikoraho so turebe ibi bintu byose niba muri kureba ni nayo mpamvu hano umwuka wera akeneye umwuka wera dufasha kunaviga kwinjira muri ibi byose nzavuga ngiye kuvuga ku mwuka wera kongiye kumuvugaho ra mu minsi yose iri imbere tuzaba turi kuvuga ku mwuka wera ukeneye kumwumva mu buryo buhagije kandi tuzi yuko kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza aribo bahamagawe nk'uko yabigambiriye akitso kukabo yamenye kera umvishije icyo kintu kukabo yakoze iki yamenye kera so yakumenye kera igihe Yeremiya yavugaga ngo yahanuraga atangira guhishurirwa ibintu bikomeye none wakabwira ngo nakumenye ukiri mu nda utaraburusoro mu nda ya nyoko ngungu toraniriza kuba umuhanuzi uhanurira amahanga icyambere aho bari kwereka ko kukumenya wari utaraba n'urusoro which means ntabwo kumenya kuko wageze mu nda utwitwe biragaragara ko Imana ikumenya utarana n'abazakubyara bataramenya iki ni ikintu gikomeye so kukumenya kwe nabwo ari ukukumenya wabayeho urumva abantu bako ya mama niyo mpamvu kwe kumenya data kuko nta muntu ukuzi nkuko wakuzi utekereza ko yari akuzi na mu myaka igihe kitarabaho na Adamu atararemwa yari akuzi azi kuzazaho azi nta muntu ukuzi nkawe ahubwo biteye ubwoba kumwirengagiza pe
ari nawe ubwawe ni wizi ni nayo mpamva ari ugusobanurira uriwe ni ukuzi neza ni nawe ugusobanurira icyuri cyo nyacyo iyo mu ruganda rukora ikintu runaka bacuze bakoze bahanze ikintu runaka uwagihanze ni ubuzima mvu yagihanze arakize kurusha ubwacyo uko kiyi ugo iyo kigize ni kibazo aragitunganya arongera akagitunganya akagishyira ku murongo niyo hagize ikibazo cya afite na PS ni na PS de rechange urumva data yakumenye kera rakubumba bumba rakurema n'ingingo arazirema n'izindi zaba ziburaya zishyira kuko abo yamenye ryari kera iri jambo riranatangaje kubera ko ritanavuga ibyo kumenywa kwa kuni nyine uvuga ngo nzi umuntu oya rino jambo igituma ritangaje rihishura yuko kukumenya kwe ni prognosko prognosko bigashaka kuvuga ngo yakumenye nkaho intimately yakumenye nkaho mubana icyo gihe nago yarakuzi ngo akurebera kure yakumenye kuko mwabanaga uzi iki nari kuvuga ngo wanabayeho mbere yuko bawo mu ruhande rwa data huwaruriho we waruriho mbere yuko bawo mbere yuko baho mu mubiri mbega twe tukubona mu mubiri twe nibwo twahi tukikubona uwe wa mwarahoranye nicyo rino jambo rivuga prognosko to know somebody intimately kuko nago wamenye umuntu gutyo mutabana bya bindi by'indano uzi kwa kunumenya umuntu bya bindi by'imbere ngo nuko akuze ngo kanda kuzi gutyo utaranavuka utaranabaho uko wakuze urugendo rw'ubuzima bwawe byo wahuye na byibyo bintu naguye ngo akuzi utaranabaho kandi biruta ukundi muntu wese na ubwe wakwimenya urumva ruko bisa kumenyana nawe no gusabana na data nibwo wimenye nibwo wishyurwa byinshi kuri wowe ni nabwo umenye umugambi w'icyatumye uvukira inaha ni nabwo ushobora kubigenderamo neza kukumenya sindi impanuka ngewe kubinaha naroherejwe ni nkaho umuntu wese uri hano yoherejwe kubw'ibyo yaratumwe nayo mpamvu tuzabona uwo murongo nyine uvuga yarabahamagaye sutekereza ko rero hari umuntu n'umwe wacitse imana akagwa inaha mu isi by'amaherere ngo kubera ko ngo yavutse udakurikije uko bigi uko bya si amafuti y'abantu bya byarabaturutseho babishakye batabishaka ibyo ni byabo mistakes z'abantu amakosa y'abantu ntabwo atuma imana yo ibinyamakosa ahubwo ku ruhande rundi aho ni naho ukwiye gushinga imizi abantu baba barakwishimiye cyangwa batarakwishimiye ibyo ni ibyabo data yagutumye inaha so he knew you yakumenye kera icyo kintu nigifate kandi gihumuriza umutima wawe yarakuze noneho utekereza niba yarakuze icyo gihe ubu nibwo yakwibagiwe kandi nago yarakuze kuvuga ngo nzi izina rya ndabindi ngo azina amazina yacu ibyo biraciriritse kumenya izina ndeyeze n'imbuta uzi ko nk'ubu nshobora kumenya izina rya ariko nakuze hari abantu bazi kumenya amazina yabo ariko se muraziranye bya bindi intimately bya bindi by'indani ngo ariko we niko yarakuze shalom shalom wamamaze ubutumwa bwiza ubukwirakwize hirya no hino kubera ko izi ari inshingano zacu twebwe twasobanukiwe ngo tubibwire n'abandi uri umugisha ubikora ukora subscribe kuri Church of Life Rwanda Facebook ndetse na Instagram ekisi yacu menye ubutumwa bwiza shalom shalom.